Icyo gihe ni ikibazo kije mu gihe kibazo n'undi cya transport kitarakemuka no buzima busanzwe. Ruri kakubwira ngo kukazi hazajya abagize gute ngo abangombwa. Wangombwa ninde utari wangombwa ninde? Ngombwa ninde utari ngombwa? Urumva rero byabaye ikibazo. Habaye nko kugongana, hagaragaye n'ikibazo none cy'abantu bavuga bati njyewe nkorera mu ntara, akazi kanjye nkorera i Kigali. Ntuye mu ntara sikure ariko kwandikambukiranya intara imwe ubonyamwindi nubwo numvise ahubwo gahunda yaguma mu rugo nta kitazakora ifasha abantu babaga mu ntara ibashyira mu mujyi wa Kigali iyo bashaka imipaka bahita bayikata kuriya Kigali bayongere kuri ngira ngo wenda ibyo tugiye kuganira muri rusange tugiye kureba uburyo ku munsi w'ejo bigitangira imbogamizi ku munsi w'ejo imbogamizi ya mbere twaheraho wowe wahuye n'iyi ubundi ejo warakoze imbogamizi nahuye nayo ni kubona transport kubona bisi ni kuvuga ngo uhagaze ku cyapa igihe kingana gute iminota 30 ntabarwa na bose nabwo uratabara utekereza ko ari buhamari ingahe udatabara nkurikije kuno amasaha yiraga imbere zagendaga zisa n'iziboneka kuko nubwo yaje kwari uburyo mwari musanzwe mukora mu bihe bya covid muri guma mu rugo mwari muri kweseya ku munsi wa mbere nta mpungenge mwari mufite zari hari ariko muziteguye uravuga uti ndagiye kama mbaye imbogamizi ya mbere iyo ngiyo ni iza ku mwanya wa kabiri imbogamizi ya mbere ni ukugenda afite agapfukamunwa ibyo wasubiraga ubundi abantu banabimenye ntabwo byemewe kukandagira mu muhanda udafite agapfukamunwa ushobora kubikora muri karitsiye y'iwanyu ariko niba ugeze mu muhanda naho urenze bloke eshatu uhasanga umuntu ndi kuvuga wenda muri ya makaritsiye muri za panyaruku n'ahantu babagira gutya iyo winjiye mu muhanda neza ntabwo byemewe icyo cyo n'umuntu utarava mu rugo umenye yuko niyo mpamvu ngira ngo abantu mwese mwiriwe mu rugo ku munsi w'ejo abari bagiye hanze mwese babazaniye udupfukamunwa ukavuga ati niba nawe tuwugira udusirikare urugero nka ba mukecuru bajya guhaha ni ukuvuga ngo mbere yarahahaga nta kibazo ntacyo bamutwaye ubu ngubu ni itegeko ariko uyu munsi arajya guhaha agafite atagafite ngira ngo polisi bibuze kuza kurangira ahagaze avuga ati mfite spare you have 500 yego ngira ngo wa mugana polisi batubahe bajye baducuza hanyuma ubwo nimwitangira mu gitondo turagenda
hamwe hamwe mu gitondo wabaga yabonye gapfuka mu rwaga afite yarabyitegwe cyangwa cyo nagakoresha ageze kuri yifite yifite ni karita y'iha amafaranga kuko rata naho haje kubikinikira nangize ngo giye babo kuko karita habaye kibazo hari abantu www.com bameze nk'abagore ba Roman yikunda kuri mobile man akugira hanyuma cyangwa akugira yego biratinda aho icyo kintu niba ari kintu abantu babishinzwe abantu babishinzwe babikemure rwose ni kuvuga ngo ubundi iyo washyiraga kuri mobile man ugashyira ku karita ukoresheje momo byibuze hagati y'imyaka 15-20 yabaga hageze oya kuri iriya karita byahoze bitinda ahandi hose iyo ubikoze birihuta izindi serivisi zose ushobora kwishyura birihuta ariko niba ari serivisi itinda ya mbere ibaho ni ukwishyura na tapendi ngo ukoresheje ikoranabuhanga naguze mu gitondo na momo ngeze kuri bisi nsanga ntayo ariwe icyo kintu ndetse nibuka yuko nari nigeze kubikora na mbere bikiza ndabona mbigerageze ndenda barambwira nibo bambwiye ko amafaranga atahita ajyaho bitinda icyo kintu rero sinze bagomba kugikemura ni bande amafaranga urenda bayavuye ku ikarita yawe WhatsApp and go cyangwa se bari ababishinzwe ngira ngo nkuko mubibona hariya abantu bafite amakarita kandi kuhabonamo babizi ko hari ukuntu bari bashushanyaga korona y'icyatsi kuntu ndi kubonamo abantu nk'icyatsi nka babiri hari ni kuvuga ngo none se hari ahantu iyi bisi bo abantu bakuru dusirikira se twumva bisi imeze nk'iya niya gikondo bisi ya gikondo cyangwa se kicukiro centre ntabwo ari gikondo nyine usize muri izo nzira se oya ndi kubona ahantu mpazi none ni kuvuga ngo aba bantu ku munsi weje ifoto yiriwe itandukanye ku mbuga nkoranyambaga cyane ubundi iyi niyo yahabuye abantu niyo yabyukije niyo abantu iyo babyukiye umuntu yohereje mu gitondo arambwira ati ndaguma mu rugo niba situwasiyo imeze gutya nta kintu gisigaye kigenda nk'ifoto ubu ngubu ibintu byaroroshye kuko aba ngaba bageze imana babona amakarita yayo amafaranga bafite hari harimo buriya harimo hari abatariho atariho amafaranga badafite masike kuko iyi niyo sitepu ya gatatu y'ikintu cyagoranye ku munsi w'ejo nyuma y'uko ufite amafaranga ku karita nyuma y'uko ufite agapfukamunwa bisi ariko tutarava ku mafaranga ku ikarita icyo ni ikibazo cyane ntabwo umuntu yibukaga amafaranga ari iminsi 40 niba ari amafaranga niba ari ikintu utajya umenya ngo hari amafaranga ni kuri iyo karita iriya karita ababishinzwe simbizi niba yaba ari abatapendwa abafite isoko rya tapendwa niba ari ibigo by'itumanaho bifashwa mu kugira ngo amafaranga ajye hombi bari uburyo bakemura kiriya kibazo kuko tuvuga mfite amafaranga 200 kuri telefone yanjye sibyo ntisenya fata yose nkubise kuri tapendwa ndagiye nkogejeho biranze ayo mafaranga yavuye kuri telefone nta nubwo njya kuyabikuza ngo nyashyireho bisanzwe urumva icyo izo ni ingaruka bigiye kungeraho ngewe n'akazi gashobora gupfa ubaye emuti mu mufuka nturi bunongereho amafaranga tuvuge tapendi iguri hano telefone iri hano amafaranga arimo hano hagati ari muri sirikiyasi sinemerewe kuyakoraho sinemerewe kuyakora rero abantu benshi bagiye bahura n'icyo kibazo aho baguze bamaze kugura ariko amafaranga ntiyahita ajyaho kandi niyo yari afite imbere n'inyuma kuko urugero ndavaga mu rugo bamaze kumenya amafaranga wakenshi umuntu ashyiraho na menshi kugira ngo kuko hari igihe ukora ingendo wateganyije ejo rero abantu baravuze bati nk'ubu ko nshyizeho gutyo bivuze nshyizeho igihumbi nicyo nari ifite imbere y'inyuma ikintu urwanya ni igihumbi ariko ntarageraho kandi ubu azaba active nyuma y'amasaha 20 kuko nange igihumbi kimwe nashyizeho amasaha ni menshi cyane cyabaye active uyu munsi mu gitondo ni menshi cyane babikemura icyo ni ikibazo kindi kigomba gukemura ndavuga aho turahavuye bigeze kuri bisi kwinjira nyirizina bisi yajyaga abantu tuvuga 30 niba ngo abantu bazi ziriya bisi nini zibita zashira umuteto ejo nabonye bavuze ngo ni murekatete ngo zabaye murekatete abantu bazi ziriya modoka niba hamwe hajya abantu batatu hirya hari umuntu hagati nta urimo hino arahari sibyo hirya hajya babiri hicaye umuntu wenyine gutyo gutyo urumva imyanya iragabanuka mu guhagarara baragenda bashyiramo esipase nabwo imwe ahagarare hashyiremo metero undi ahagarare gutyo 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 urumva abajyagamo niba yajyaga itwara abantu bagera muri 80 baje kubagabanya bagera kuri 60 oya ntabwo byagira 60 bakuye abantu benshi cyane iyo baza bari bakeya iyo bataha ubwo urumva icyo ni ikibazo kibayeho kwinjira byonyine kwinjira kuko ni ugutanguranwa ni ubushapu ni ubushapu hari aho nabonye bashyize utuntu ugomba guhagaramo mu byapa ariko ntabwo ari hose biri ntabwo ari hose biri nko ku mpamvu nkariya tubonye ntaduhari ariko muri gare nureba gare ya kimironko nureba gare mu mujyi tugiye turi gukora hari n'amare bisi badushyize ariko ntabwo ari hose turi so imbogamizi buriya ku cyapa sisiteme yo kuwe ntiwigeze utegareka ngo ubwire sisiteme yo ku cyapa hari ahantu bisi zikatira
hariya niho abantu bose bashiramo ugasanga ifasha abantu nko kubyapa bibiri gusa ahandi hose hageze yuzuye inyuze tuvuga dufatire urugero nko kwinyamirambo tuve kuryanyuma ifasha abantu kuryanyuma iramanutse tapi harya tapi naho irahafata abantu ni hepfo yaho kunoza kurukiko kurukiko ifasha abantu iramanutse kuri Saint André bayise buzuru iyi simanuka igeze ku cyapa cyahe cyo kuri Rafiki nta muntu yigeze kuri mirongo nta muntu yishyizemo nta nuvuyemo ko nta muntu wava hariya ngo agende muri ibihe nta wajya kuhateka wajya kuhamanuka n'amaguru igeze mu biryogo nta muntu yishyizemo irakomeje kuri na Telecom nta muntu igeze muri Kankiga nta muntu paka abantu bose urumva abantu bari kuri ibyo byapa ko hano hari abantu benshi bigenda bite ni ikibazo ibyo ngamizi rero zabayeho si inyamirambo ngo dufatiye inyamirambo kuri buri byapa dufatiye igikondo dufatiye irya nyuma aho bita bwera nko rifasha abantu iramanutse ifashe kwa Rujugi ifasha abandi iramanutse ariya bakatira kuri alimentation nta muntu ifashe iramanutse igeze kuri Merezi ya kabiri nta muntu ifashe Merezi ya mbere nta muntu ifashe igeze SFB nta muntu ifashe irinze igera mu mujyi nta muntu ifashe ko abantu buzuye ibyo ni ibibazo rero basigara ku byapa bagenda baba icyo ni ikibazo kuko abantu nubwo Rura yavuze yuko yasabye yuko abantu bajya mu kazi ari abakora imirimo ya ngombwa yihutirwa wenda ariko ni gute mumenye umuntu ko agiye mu determine ko umuntu ari wa ngombwa cyangwa ikiri cyo nuko abantu ejo bagiye mu mujyi gusa batagiye no mu kazi abo bantu twagiye duhura nabo mu gitondo murakabyuka kare gatukagura nabo baraye muri stade ko ntabwo bazabisubira mu gitondo abantu babonye ibyo situation imeze kuko nari nigera ku cyapa nka saa kumi n'ebyiri na makumyabiri n'itanu mbona abantu nka bane kwa arantaye numva umuntu iyo mugiye he bati twebwe hano tugiye haragendeka we nimba hawe hatagendeka kazi yako so ibyo ngibyo rero kubera ko udashaka kudetamininga umubare ntabwo wafata umubare w'abantu basigaye mu rugo ngo ubamenye ngo umenye ngo transport izoroha gute n'ubusanzwe transport byari bigoranye transport byari bigoranye yaba mu kujya ku kazi cyangwa se mu kakava ubusanzwe mu buzima busanzwe ngira ngo Rura yigeze no kuvuga yuko izashyiraho uburyo bwa mu gitondo nimugoroba uburyo imodoka zitwara abagenzi zizazinyura umuhanda wayo gusa tububaka zikaduha ngo ibyo bya sansinike bikavaho bakavuga atanga haranyura imodoka zitwara abagenzi izindi abafite imodoka zabo zisanzwe zo zizamuke abandi zijye zikoresha amahandumana bakabigenza gutyo niko bari babuze ubwo bashaka gukemura ikibazo cya ambutiyaje kuko n'ejo yari ihari urumva icyo ni ikindi kibazo abantu ariko barabiyaranje barabyiganya abonye ko ari ubukungu hariya barabyiganye ukojejeho ugize amahirwe ukojejeho usanze ntariho wisukiraho iyawe urinje wavuyemo ugeze ku kazi ufunguye aho wakoraga ugeze ahantu wakoreraga usanze imbogamizi ni tere ni nyinshi ni ukuvuga ngo icya mbere ibicuruzwa byawe byarangiritse ni ukuvuga ngo kuko umuntu atari yemerewe no kuvuga ngo mvuye mu rugo ngiye kureba ko imyenda nabitse ahandi hajya hakunda kuvirwa ntabwo bishoboka ntabwo wari bugere mu mujyi uteze nyabugogo abanyabugogo bo babibonaga mu makuru imvura igeraho gutya imvura yaciye umuti mu muvamo aravuga ati hariya neza hamwe nkorera urumva nyabugogo tubyumve kanyeho mwembwe rwose nizere ko mwari mubyiteguye kuko mu makuru mwarabibonye iramvura yaguye bitewe n'ahantu tugenda yaguye rimwe ntiyaguye kabiri ntiyaguye ahantu tukorera aho bati imvura iguye ndanura mu busanzwe nyabugogo imvura isanzwe igwa umuntu wese uri nyabugogo bwabo ukamwica icyo gihe harimo ibicuruzwa byawe n'utari nyabugogo aravuga ati no nta muntu umwe wese ubona ko iherutse yatwaye n'amagazi yego atwaye na gaze twarabona n'ibicuruzwa byabyo biri mu soko muri gare hahandi ubwo abo ni abanyabugogo abo mu mujyi nabo ibicuruzwa byanyu byagomba bakurangira n'ubundi mu mujyi hari ahantu ubundi ubona ukabona hari nk'ibicuruzwa bibora nk'ukwezi kumwe ngo birangire n'ubusanzwe hari hariya dawuntawuni buriya yo kuruma rero nkabivuga nti kabona ibintu bya umwaka ushize ubu ngubu akaba ari urimo gushyira kuri serizi ikindi ibintu iyo bita nta gufungura ngo akazuba izuba ni ikintu gikomeye cyane niyo mpamvu bakanga abantu guhoramo kubyuka ugafungura buriya hari ikintu hari kinini byongera hari kubyicuruza n'ibiki ibintu rero byangira ngo uretse ntitwabona tukareba inkuru tukagaruka dukomeza ngira ngo abantu baze kutwandikira kuri 0786 6 8 5 iyo nimero abantu bashobora no kutubwira
kutwohezaho ubutumwa ku buryo wenda hari n'ibibazo bishobora kuba bisaba ubuvugizi ku buryo umuntu yabikomeza cyangwa umuntu akabona ati hano twabonye ikibazo ariko ngiye ndabone babigenze gutya ariko byarushaho kugenda badukurikire rero inkuru Irene aradufasha dukurikire inkuru turagaruka mukanya ubahiriza amabwiriza yo kwindi cyozo cya coronavirus bamwe mu bacuruzi bakora mu kigo gitegerwamo imodoka gare ya Nyabugogo bararira yo kwarika nyuma yuko baje gutangira akazi kabo bagasanga bimwe mu bicuruzwa byarangije igihe naho ibindi byarariwe n'imbeba abakorera mu maofisi bo baje basanganirwa n'ibyondo aho guhera ku isamo ya kugeza ku isayi n'ese gitondo bari bagikoropa ariko ubona byabiri umuti ibi ni bimwe mu byo badutangarije zajemo hari umwanda mwinshi zafashe amakarito zirarya ndetse hari n'igihombo kinini cyane byinshi mwasanze ko twabonye mu rugendo rwanjye muri make nta kintu na kimwe kiri hano byinshi byararangiye amaji ndetse kandi n'abakiriya ntabwo mbaze ibintu nasanze byararangiye biri mu bihumbi 600 600 no kuri 600 ni nasanze byararangiye nk'amashi nka amasinaks amabiswi n'ibindi n'ibyo nabiri byinshi bitandukanye alimentation bamutunze twinshi gatandatu bakoze ibizamu ariko ubu nibyo maze kumenya ariko ndacyashakisha n'ubundi no muri stock nabyo najyayo ndebe naho byari byose birimo ibyariwe n'imbeba nabyo biri ukwabyo byo ntabwo nari nakabibaze neza ariko nabyo birahari pe amasaha umaze hano wakabaye hano nka mbere wakabaye hano hari benshi cyane babyigana ariko akanya umaze hano nta n'umwe uhari rero sinzi usabe kwihangana nanone ariko nanone abantu ntibatekereze ngo twafunguye turimo turakora ibintu ubuzima zirimo ziraza nta zihari keretse wenda mu cyumweru gitaha cyangwa indi minsi turatekereje zabayeho cyane usangaga harimo abantu ruvunge imodoka ari zose mbese muri make kuri buri wese cyamukozeho ingaruka nakuraga nacuruzaga alimentasi byarapfuye cyane kandi kugira ngo umuntu azongere abone igishoro gihagije ni ikibazo ibyapfuye amayahurute yarapfuye hari ibisambusa twari twasizemo nabyo byarapfuye byose nyine ntibyarangije amanda ububido bw'amata byose ni nka miliyoni wenda nk'ebyiri harasabwa kongera gutangira bundi bushyashya ku ruhande rw'abacuruzi bakomeza bavuga ko igihombo bahuye nacyo leta itagize icyo ikora barazinga bagasubira ku isuka bakaba ariho bahera basaba abakodesha aya mazu bibumbiye muri koperative ya RFTC bakabanza bakiyubaka bundi bushya kuko imbeba no kubicuruzwa byabo byarangije igihe ari kimwe mu byabateje igihombo izi akaba ari zimwe mu ngaruka za lockdown bari bamazemo igihe cy'iminsi 43 muri gahunda ya guma mu rugo nasaba ko baba batwihanganiye wenda bakaza dusaba amafaranga yuko natwe twagize icyo tubona nk'uko wenda twatumenyeye cyangwa byose ibikorwa byose biba bifunguye turasaba leta nyine ko yakomeza kutuba hafi nk'uko yabikoze kandi tuzi ko ibyo badutekerereza ari byiza n'uyu mushoramari nawe tuzi ko wenda atajya kure ya leta bakumvikana bakagira icyo badukorera rero twasabaga ko leta yareba neza ikareba ko bano bantu ibyumweru bibiri byasigayeyo
nibuze bagafungurira n'abandi nibuze tukareba ko hari urujya n'uruza rw'abantu tukabasha gucuruza cyangwa se bakana gusabira abantu bakodesha nk'amazu kugira ngo batworohere ntibahite batwishyuza kuko ubu ngubu niba bumvise ko twafunguye ndakeka ko siko bizamera ariko ntabwo turi gukora twafunguye turizeye kugira ngo turebe ko hari tuzagenda kuko iyo ugereranyije mbere uko byari bimeze na n'ubu munsi wa mbere ukwereka twumvaga twizeye neza umunsi wa mbere ko turi gukora kuko twageze hano saa kumi n'imwe kugeza uyu munsi mfite amafaranga kugeza aya masaha mfite amafaranga. Ubuyobozi bwa FTC n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bufite inogare mu nshingano ntacyo baradutangariza. Nibagira icyo badutangariza tuzabigaruka amakuru yacu ataha. Janvier Kamanzi, Semigabo, PTN TV, umujyi wa Kigali. Wamfasha muse nta mwuka mfite wo kuvuga inzara iranyije. Ya lockdown yakugezeho. Nyuma y'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye tariki 30/4/2020 hafashwe imyanzuro yuko bimwe mu bikorwa bigomba gufungura harimo n'ubucuruzi ndetse n'imodoka zikorera mu mujyi wa Kigali gusa nta kinyabiziga cyangwa se ingendo zemerewe gukora mu ntara. Ni muri urwo rwego tariki enye nk'uko byari byatangajwe ibikorwa byatangiye gukorwa ahamagaze akaba ari mu gasantere ka Nyabugogo. Mu busanzwe iki kigo cyari gisanzwe gitegerwa imodoka zitwara abagenzi hari harahinduwe isoko rirangurizwamo ibiribwa ariko kuri ubu ngubu ibinyabiziga bikaba byasubiyemo. Mbere yo kwinjira muri kino kigo gitegerwamo imodoka harabanza gukaraba intoki ukaba wambaye agapfukamunwa ubundi ukabona gukomeza urugendo rwawe. Gusa ikijyanye n'ubwirinzi bwo kiracyari ikibazo cy'ingutu kuko ibijyanye n'ubucucike bikihagaragara. Urebye ukurikije nk'igihe twari tumazemo cya lockdown twagerageza kugira ibyo dukora kuko ntago yari umwanya wo kwicara gusa n'umutwe wabaga utekereza ndetse na planning ibintu byinshi bishobora guteza abantu imbere. Gusa ikidushimishije kugeza ubu ngubu nuko bafunguye kuri musa none kugira ngo twonge dusubire mu mirimo yacu. Gusa icyo idusigiye iyo lockdown nuko tugomba gukora kugira isuku nyinshi cyane kandi tugakomeza kwirinda iyi covid. Ubu ngubu inami tuza ingamba tuzanye ahangaha nuko tugiye gukorana umurava kandi dukurikiza amategeko ya leta. Nubwo bitari byoroshye kuba muri lockdown ariko kuri uyu munsi wa none ndakeka ubuzima bushobora gutangira bundi bushya kandi bikagera tukongera tugasubira ku murongo nk'uko byari bihoze. Ukigera hano Nyabugogo urabanza gukaraba hano ku marembo ariko urasanga nanone ikibazo cy'ubucucike kiracyagaragara ahangaha biragenda bite? Icyo nicyo kibazo kinini cyane nk'ubu ngubu nkanjye nageze hano kare ariko umurongo nshaka kumva nk'umazeho nk'amasaha abiri. Ni kuvuga ngo ni ikibazo gikomeye kuko nimba nari mfite gahunda appointment yo kuba nagera ku kazi amasaha yanjye yose yapfuye. Ni kuvuga ngo ikintu bakagombye gukora bakagombye kuba bagerageza nimba twavuga ko ari uburyo bwo kwihutisha iyi gahunda kugira ngo abantu bakarabe ibihute cyangwa bakongera ubukarabiro bwinshi cyane ku buryo imiryango yose kuko urareba ko bakoze umuryango umwe niho abantu barimo binjirira ariko bagize imiryango yose umuntu wese akaba yinjiriramo bagashyiramo aho gukarabira byatworohera cyane kandi ntidukererwe mu kazi. Ntabwo mufite ubwoba ko buno bucucike bukigaragara bushobora gutuma n'ubusanzwe uku kwanduzanya iki cyorezo bishobora kubaho? Juste izo mpungenge zirahari kuko kugeza ubu ngubu ntabwo twavuga ko turi protected 100% bitewe wenda n'udupfukamunwa dufite kuko nkurikije nk'ibyo nagiye mbona agapfukamunwa kemewe ni uko ushobora kuba wagafatiraho buje imbere ugahuha umwuka yabuje inizime kandi twebwe utwo dufite twose bigaragara ko uhushye yabuje ishobora kuzima. Ni muri urwo rwego twavuga ngo byibura iyo distance abaturage dushaka kuyubahiriza tugasigamo umwanya wa metero nk'uko babisabya ariko bikihuti bakabikora ku buryo gukaraba byihuta tukagera ku kazi ku gihe. Ya nahaherukaga bakimara kuhafunga biba ngombwa ko nsubira mu rugo nanjye ngoma mu rugo kugeza ubu ngubu rero nari nje hano Nyabugogo nje mu kazi ndabona ibintu bimeze neza. Icyiza bakoze ni zakandagira ukarabe impande n'impande kandi barimo kugenda bashyiramo intera kugira ngo umuntu agere muri gare urabona harimo zakandagira ukarabe biroroshye cyane rero gukomeza ku muntu agenda yirinda twubahiriza n'amabwiriza. Nubwo bimeze bityo inzego z'umutekano zirimo daso abanyerondo ndetse na polisi nibwo barimo kugenda bashishikariza abaturage guhana intera hagati yabo ndetse bubahiriza aya mabwiriza. B
BTN TV mu gasantere ka Nyabugogo ndinda Euro Valence papa ni bimwe mu bibazo byagaragaye ku munsi w'ejo mu byo twagiye tugarukaho bagapfukamunwa tap and go bc bicuruzwa igihombo tubonyemo na expiring wango ibintu ahubwo tujye kukinita ibintu byataye agaciro bafunze ryari bafunze 21 z'ukwa gatatu nibwo bafunze nimba ntibeshye kuko hari samedi umurwayi wa mbere abonetse tariki 16 ubwo nyuma y'icyumweru nibwo twafunze urumva hanyuma turi tariki ya gatanu ya kane ku munsi w'ejo tariki enye ejo harenye ibicuruzwa byinshi byaba expired niba ko abantu benshi bacuruzaga ibintu biri hafi yo kurangira harimo n'ibyarangiye twigeze gukora inkuru ku bintu ibinyuze muri gare wanyura downtown wanyura sinzi impamvu yabintu hari downtown yayagaranye gari yose gari ya Kimironko gari umvamo ngira ngo umvamo promotion ya route 3 n'5 kuva ryari ya route 3 ari sensa urumva iyo promotion ntigiburaho ihoraho cyane ambere n'ambere babanje kugira ngo ni impuhe ariko mu byukuri baba bari kwivanaho kugira ngo uha abantu abayango ni nki uhanumvaga yuko ari nk'ikigo gishinzwe abana cyashyizeho promotion yo kuyama ababyeyi babashe kubigwa ariko ntabwo ariko byarimeze hari inkuru twize gukora y'uburyo ibyinshi biba byarabaye expired ibicuruzwa byinshi byaba expired muri RBC barabihakanye ndetse n'abacuruzi bavuga ko ibintu byose biri hari ibyuzuye ubuziranenge ariko nk'uko tubibona hariya ibintu byinshi hari ibyagira miliyoni 2-3 umurimo y'iminsi 40 ibintu byose bibereye ibintu byose byari biri bwo ko ibintu byose biba birimo biba bizarangira mu kwezi kuri imbere ubwo urumva ko abari ikibazo kimwe cyatatse ngira ngo ahangaha abantu muri RBC baracyafite akazi gakomeye kenshi kandi gakuruva ngo nyuma y'ibi ngibi baragenda banakurikirane ibicuruzwa bifite ubuziranenge kuko ikibazo cy'ibicuruzwa bimwe nabo bagiye kubona akazi ntibibwe ko birangiye ibyinshi biragumamwo arabikubwira ko ariko ntabwo tujye tubona bijugunye mwaramutse mumeze mute aho ngaho za Rubavu meze neza imvura irimo iragwa nta dati bafatanyije na covid hanyuma ku munsi w'ejo mu karere ka Muhanga namwe mwasubiye mu kazi byari bimeze bite n'izi mbogamizi mwahuye nazo nk'iyihe bari bufungure yindi wari ukeneye abamotari turashaka gufata umwanya tukaganira namwe mu buryo burambuye ku ngingo nyinshi cyane ubwo mwebwe haracyagaragara ikibazo cy'uko mushobora kuba mumwe mu nzira indwara ya covid-19 ishobora kuba yakwirakwira niyo mpamvu hagifunze kandi birumvikana ko yego rwose mwari mufatiye runini igihugu n'imirimo rusange imirimo y'abandi n'ubundi yarapfuye kubera mwebwe mutari gukora yanagarutse ariko ibyo ni sawa cyane nagumya nanuke atifawe naguma nanuke ni sawa cyane turabakumbuye cyane ngira ngo wajya kumutwara wese wimanukira Muhanga ntiyishoboreye aho ngaho ni izihe mbogamizi zindi mwahuye nazo usibye kuba mwe mutarasubira mu kazi kabisa ndamusuhuza asante sana urakoze cyane usuhuza rero abanyamuhanga
Okay. Yes. Kibazo cya motari nta kibazo rero ku munsi wejo cyaragarutse ko gatano cyari gihari ngira ngo dukeneye rwa ngo moto uryiteyemwo biracyagoye. Biracyagoye. Kiragoye cyane. Kimbona hakuye kujya hamwe ku buryo uri kuri moto yakwambara yakwambaraga akambara agapfukamunwa. Reka yambaye ikanzu. Cyane hatari. Ale bien. Oui. Ya gucakiye. Turakumva. Waramutse. Ni sawa. Witwa nde? Ni meza. Ah. Umwana. Raguholdings. Ubu aragaruka rero mu kanya. Ndaje ndayikurebera rwose karera. So tukiri rero kuri kino kibazo ko tugana no ku musozo w'insanganyamatsiko yacu hari ubutumwa bugiye butandukanye abavuga ati mwaramutse atariko imbogamizi ziracyari nyinshi ati ntago nzi niba mwarabonye uburyo abantu ejo bahoze bagenda n'amaguru nkaho ntacyabaye kandi begeranye aha ngo banze kugenda muri bisi ngirango icyo ngicyo nawe ngirango Latifa wenda ndake mwana aragarutse. Alo Namutse neza. Amakuru ni meza. Yego. Yego. Ibitien TV. Yego. Okay. Oh, that's a good thing. Nubwo ahise agenda kuvuga ngo ibintu byinshi byabaye expired ariko bagombaga kugera gute kubisohora bakabigera kuko bo nicyo bashinzwe gusohora ibi bintu mu supermarket aba yagiye afite ibintu bishaje n'uburyo ndugasanga ibintu byashizemo suko baba babiguza ahubwo biba bishaje bakabivanamo. Allo BTN. Allo. Oui. Murakoze cyane. Niho. Oui, niho ni kuri BTN TV. Yego. Okay, urakoze cyane. Urakoze cyane. Ngira ngo rero icyo uyu mukambwe yamavuga numvaga ari umuntu ukuze ati twe dushinzwe kujyana expired product tukajya ku disposing cyangwa se bakajya gushaka handi abantu niba babitwika niba babimena bikagenda rero yavuga ati hari ko bacuruzi ahubwo babitanga ye harabatabihisha ku ma supermarché mani nakomeye ariko nk'abanga baba mari matasiyo bato batufite gusanga atagera gute atavuga ati birashaje akaba yabigusha nenga bivanemo amafaranga bitse na waramutse neza. Yego. Hanyuma nyamagabe mwebwe gahunda yo gusubira mu mirimo yagenze ite? Nyamagabe bacuruza ibyo ariyo babonaga n'abaturage bavuye mu cyaro bagomba gupfukamunwa menshi cyane cyane ko hari ahantu hari inkengero zigenda zinjira mu mugi yego kumari batafiyo ahari nono umodoka ufushu dipeti yago wajifuza neza na kibazo cyane ugasanga nono n'abantu uko barimo bagenda bajya mu mirimo yabo baririnda kuba bakoranaho cyane cyane n'abana bato ugasanga bose ni ubwo nguko yego urakoze cyane. Dusuze rero n'abantu b'inyamagabe turabasuje cyane. Mbese bikanyamagabe iri imwe mu turere numva tuvugika neza. Hanyuma morning ikibazo cya transport kigaragaje cyane turasaba abishinzwe kongera imodoka kuko bari kuko banitabaza izakoraga mu ntara. Ikindi kubahiriza intera iri hagati y'umuntu n'undi ntibyakubahizwa mu gihe abagenzi barimo barwanira kujya mu modoka. Nibabanze bakosora ikibazo cya transport mbere na mbere murakoze. Ni ukuvuga ngo
niba umuntu yica neza ariko yagezemo ariko mu kwinjira bashaka yagendaga asunikana n'abantu nta kintu byarimaje amagara ikintu wakwibukanyira ngo wabonye ko ntago ari hose binjira bakarabyire usigiye ni muri za gare gusa iyo nkuye kuri 40 karaba ntabwo karaba kuko nta yukaraba ukaraba hari n'uwavuze ati ngo gukaraba uvuye imodoka ukajya gukaraba ugiye wenda utongera no guhura n'abantu ahanini usanga mu gikorwa kiri ku ijana ku ijana ubukozemo nka 20 cyangwa 30 niyo mpamvu rero bavuga bati nyabona niba no kuri ayo mabisi naho ku mareti tugomba guhagarara iya niyo senga jidoro twandikiye undi ngiye fide ati mu kare kagasaba hagana yarabanje kuguhamagara allo btn allo mwaramutse Jean-Paul twizere ko mutaza kubigumiza hamwe n'ibindi biza kujugunya bijya bishoboka ko biguranwa gumuga kagabana igihombo nibyo okay arakoze cyane Jean Paul ahere mu karere ka Muhanga Gasabo ngo hagana amasizi baratwemera cyane ngo ni ingenzi Fidel Kizito Junior ati nibyo nkuko ejo hagaragaye ubucike mu mihanda ahategerwa cyane cyane imodoka iki ni ikibazo bahuye nabo abantu bahuye nabo ntabwo turagera mu gutaha narabwiye ati rubavu ntabwo bumva taxi ziri gutwara abarenze 18 atugurumva rero ahubwo suze ikintu cyabaye ejo mu karere ka Musanze wabuze ko bafashe abantu bavuye mu mujyi wa Kigali buriya musaza wagiye i Musanze nubwo batamuzi yaravuye Huye bavuye mu mujyi wa Kigali hari abantu nanone hari abantu bahise baprofita bashaka kuva mu ntara bati mbona abantu bafite amavari nakubwiye nta kuntu ibintu nk'ibi byabura hari abantu bavuye za Kamonyi n'amaguru baza muri Kigali kuko bavuga ko imodoka zitagomba kurenga Kamonyi rero noneho arambuka ikiraro araza arakomeza agira Nyabugogo afata umusaza ngo yavuye ntabwo ibintu nk'ibyo rega byabura avuye Huye araza ibisi mugeza Nyabugogo ahita avuga ati noneho ko nta yindi iri bunzamure igihe Musanze iramaguru yaragiye ngira ngo rero dusoreze noneho mu buryo bwo gutaha ntabwo byari ibindi bindi urabizi ko ntabwo abantu bagomba kurenza saa mbiri bakiri mu muhanda twakoresheje temezwe kuba ngo ucaracara baba bagicaracara ejo hari itangazo ryanyuzeho sinzi aho ryavugirwaga ngo ni ubutumwa bw'umujyi wa Kigali bubwira abantu ngo bafunge batahe sinzi barabwumvise nyamasane nagiye ubu butumwa reka nze nyishake nuve ko nyibona ikiri kwishaka rero ati hano dufite ikibazo gikondo ariko ntiyavuze ikibazo bafite uyati rero umumeze mute ngo gusa dufite ikibazo cy'udupfukamunwa uyu ni Steven aherereye i Nyagatare Nyagatare always a problem iyo atari abantu bacuruza inzoga z'intuza z'inkora bafite ikibazo cy'ikinyagatare udupfukamunwa disitayi cy'udupfukamunwa ngira ngo twabaye ngira ngo iri ni cyane n'umwe wemerewe kuba akiri mu muhanda cyangwa mu ngendo ngira ngo amasaha ageze rero murasabwa gutangira gufunga mukerekeza aho mufatira amapisi abatahana ibi ni mu rwego rwo kwirinda umuvundo ushobora kubaho muramutse mugereye rimwe muri gare tubisubiremo saa mbiri buri wese asabwe kuba yageze mu rugo kandi nta bisi yemerewe kugutwara izo saha zageze mwihute
mwihute mugira aho mutegera kugira ngo sambire zigere mwageze mu rugo. Abatubahiriza aya mabwiriza barahabwa ibihano. Ubutumwa nuko mugi wa Kigali yange cyo kwazirijwe ijwi urumva ko ari sawa cyane iraranguruye ngirango baba ko sambire niko bivuga mwitangaza abantu babyibuke neza sambire abantu bagomba ko bari mu ngozo ntagayo gufunga amaduka cyangwa ibicuruzwa byabo. Hari abantu rero bishoboka ko babaraye muri stade bikurikije ama twagiye tubona mu kanya turamenye inkuru mu buryo burambuye ibyo byose papi banza yanagezeyo ngo arebe uko baramutse niba barayemo koko ariko mu masaha n'injoro nirwo yacicikana amafoto ngirango Irene arayifite harya yamugeze ariko mugera aho yamaze kwangirika. Okay nta kibazo gusa ni video y'abantu bari muri stade nijoro havuga amajereri gusa bacecetse batuje nyemerera rero musome ubutumwa nihuta kugira ngo dusoze insanganyamatsiko yacu tugene mu bindi ati ni bitse ni mwaramuse uyu ni Jean Paul ni Rwamagana ati inyarusange imbogamizi ejo nabonye naha Rwamagana nuko abaturage tutarafatisha gushyiraho iriya metero icyo ni kimwe uyu ati w'igikonda uvuze ikibazo afite kubahiriza gahunda yo gufunga iracyari ikibazo igikondo kine kibazo nzi bafite nuko bamaze ukwezi kose nta mazi bafite ukwezi ejo wasake yavuze ko amazi arara bagezeho gusa ntagara abageraho ariko mu kanya mbonye ubutumwa none ambwira ngo reka reka uyu rero ati mwaramutse neza ni ntambara nti ndabakurikiye cyane ati nimutekereze ku kibazo cy'abogoshi kuko imashini imwe iri kogosha abantu benshi nta bwirinzi ubuzima busanzwe tuzi ki imashini maze kogoshwa bashye bateraho imiti cyangwa se nabonye hari n'ahantu hari n'utuntu bayibikamo neza kigize ubwo keretse niba ari hahandi ibyo bintu bitaba hari amasaro nanone aba ari ku rwego rwo hasi tubyibuke kiriritse nshaka gusanga rukora iri mu amazi usanga waraje kwiga ikindi kintu muri covid ubu ngubu usigaye nawe ugera gutyo kiringaniza so ntazajya hari atuzangira ngo ibibazo abantu bakomeze kubyohereza yaba ari kuri Facebook turaza kuza kubisoma cyane cyane nk'ibisaba ubuvugizi bwo tubigeza kugeza bishinzwe reka ducumbikira ahangaha insanganyamatsiko twaganiragaho y'ukuntu byari byifashe ku munsi w'ejo wa mbere abantu basubira mu buzima busanzwe twabonye yuko udupfukamunwa twabaye ikibazo tubona ko amakarita ya bisi kwinjira muri bisi gutahaho ni iyindi story gutaha ni iyindi story ibara wariraye ubanga iyo yiterwa umuntu uri mu muhanda asambira igira ngo ubu ngubu baraza gutaha saa moya cyangwa wari uri muri stade ubundi niwe wagutegera na story neza ariko ngira ngo abantu baze gukurikira amakuru yacu ntabwo inkuru nk'iyo reka rero tubashimire ku batanze ibitekerezo abahamagaye ndetse n'abakomeje kutuba hafi mu buryo butandukanye mu kanya rero turakomeza n'ikiganiro BTN Morning Live.